Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Tugiye kureba uko umunsi mukuru w'ubwigenge wagenze mu Rwanda. Ku cyicaro cya buri komini na prefegitura habereye ibirori byiza cyane. Reka twibande ku byabereye ku murwa mukuru i Kigali. Ariko mbere y'uko mbivuga, iyo mvuze ngo ibirori byiza cyane, reka nibuke ibi birori byaberaga ku makomine kugeza muri 1994. Ndibuka buri gihe ko byarangizwaga n'umurishyo w'ingoma, hanyuma n'umuhamirizo w'intore. Izo ntore rero, nubwo abantu babaga bazi ko ziri buze, sinzi aho zabaga ziri, zarazaga, utazivuye mu nzira kabaga ari akazi ke. Hari abo zanyuragaho zikabavuna imbavu, ariko bikaba ari byiza pe. Hanyuma rero cya gikoresho cy'umuziki cyitwa ikondera ritsikimba, kureba izo ntore byari ibintu byiza cyane. Mu Rwanda intore za Masango muri Gitarama, ntawe utarazumvise, ntawe utarazibonye. Ndahamya ko arizo zijijije uyu munsi mukuru w'ubwigenge i Kigali. Intore za Masango zari zo mu rwego rwo hejuru, kabishywe na wa mutwa, nibagiwe uko yitwa ariko birantangaje kuba mwibagiwe, Bwanakweli, yitwaga Bwanakweli, wari waramamaye mu itorero ry'igihugu, naryo nibagiwe uko ryitwaga, ariko yitwa urukerereza padi, urukerereza wampayinka, urukerereza. Bwanakweli yari uwo yavugaga muri Masango nawe. Iyo mvuze ko ibirori byari byiza cyane rero, buri wese ashobora kubyumvisha. Hanyuma rero, mbere y'uko intore zirangiza n'umurishyo w'ingoma, hakaza indirimbo yitwa Amahoro Meza. Amahoro Meza ibaho mu Rwanda hose, ariko uburyo bwo gutera no kwikiriza ntabwo ari bumwe mu Rwanda hose. Amahoro Meza y'urukerereza ni urukerereza nyine. Ikintu cyari cyiza mu Mahoro Meza ni ababyeyi bateze urugori. Babyinaga uburyo bwitwa gushinga icumu, gutega amaboko. Ndakubwiza impamo, Bwana Gaspari, warabibonye, wanabyanditseho igitabo, wabitanzeho ikiganiro. Noneho bakabyina batavana ibirenge hasi, bakabyina bashinga icumu gusa, bashinga amaboko, bateza urugo. Oya, byari byiza, byabaga ari byiza pe. Ubu njya numva ngo mu Rwanda ikintu cyitwa kwishima cyaragabanutse, abantu bose yewe reka tubyihorere, ariko byabaga ari byiza. Amahoro Meza, umurishyo w'ingoma, intore. Reka dukomeze. Ku cyicaro cya buri komine na prefegitura habereye ibirori byiza cyane. Reka twibande ku byabereye ku murwa mukuru i Kigali. Imihango y'uyu munsi w'ubwigenge ku itariki ya 1 Nyakanga 1962 Kigali yabimbuwe n'igitambo cya misa cyabereye mu kiliziya y'umuryango mutagatifu Sainte Famille. Misa yashojwe n'indirimbo yo gushimira Imana yitwa mu Kilatini Te Deum Laudamus. Hakurikiyeho ibirori byabereye ku rubuga rwitiriwe Repubulika, Place de la République.
ni hahandi habanje ibiro bya perezida wa repubulika ku ngoma ya Kayibanda n'iya Habyarimana mbere y'uko byimurirwa ku Kacyiru ahari umudugudu village wiswe Urugwiro. Kandi iri zina Urugwiro ngo rishobora kuba rituruka kuri sekuru wa perezida Juvenal Habyarimana witwaga Rugwiro, ise wa Ntibazirikana, ese wa Habyarimana nyine. Aho rero ku rubuga rwa Repubulika hari hubatswe ikiraramizi, igisharagati cya kijambere perezida wa Repubulika nyakubahwa Gregoire Kayibanda yicayemo akikijwe n'abafasha be ba hafi n'abashyitsi b'imena bari baturutse hirya no hino ku isi. Ijuru ryari rikeye cyane, habanje akarasisi k'ingabo z'igihugu n'ibindi birori, imbyino. Hanyuma saa yine zuzuye haba umuhango ukomeye cyane wo kuzamura ibendera rya Repubulika y'u Rwanda, ari nako iry'Ububiligi ryamanurwaga. Bwana Gaspari, namwe mwese abateze amatwi iki kiganiro, abari bahari twaganiriye, abanditse ibitabo bavuga ko ahangaha imitima yashoboraga no guhagarara. Ibyishimo byari byuzuye imitima. Bamwe mu bantu bakuru ntibashoboye kwifata, aho umuntu w'umusaza w'umugabo ajya kurira akihanagura niba afite umushwara, byari ibintu bikomeye. Bararize bibuka ibibi bari barakorewe n'ingoma ya Gihake, Cyami na gikoronize rugeretse, bikaba byari bigendeye rimwe nk'ifuni iheze. Ahangaha abantu bararize. Bwana Faustin Twagiramungu yarakiri umusore icyo gihe, ariko nawe hari igihe abikomozaho akavuga ngo nta gihe yigeze abona abanyarwanda bishimye nka kiriya gihe. Abakiri bato bari bizihiwe, abana babishoboye bari buriye mu biti kugira ngo bashobore kureba neza ibirori no kubona abategetsi bashya b'u Rwanda n'abashyitsi b'imena baraho. Hakurikiyeho ijambo rya nyakubahwa perezida wa Repubulika Gregoire Kayibanda. Ibirori byarakomeje, birangiye habaho akanya ko kwakira abashyitsi. Igitekerezo cyari mu mitwe no mu mitima ya bose, ni ikivi gikomeye abanyarwanda bari batangiye cyo guteza igihugu cyabo imbere mu ngeri zose. Uko ibi birori byagenze i Kigali ntabwo mbivuze byose, kuko ngarukiye ku by'ingenzi. Reka tugere ku ndirimbo y'igihugu. Hari igihe nibwiraga ko mu gihe hazamurwaga ibendera ry'u Rwanda rwigenga, abari aho bose baririmbaga indirimbo yubahiriza igihugu, Rwanda rwacu, Rwanda igihugu cyambyaye. Kuko kera ariko twabigenzaga, nibwiraga ko no kuwa mbere Nyakanga 1962 ariko byagenze. Ntabwo ariko byagenze. Iyo ndirimbo yari itarabaho. Yahimbwe mu 1963. Ihimbwa n'itsinda ry'abantu ryashyizweho na Perezida Gregoire Kayibanda. Ryari rigizwe na Solve Iyamuremye w'inyamasheke Icyangugu. Uyu Solve ndamuzi, namubonye kenshi ndi umufaratiri, ndi umupadiri,
nawe kandi yabaye umufuratiri igihe cya Kayibanda, yakomeje no kuba inshuti ya Kayibanda. Solve yishwe muri 1994, ni ibintu bibabaje cyane, yari umututsi yiciwe mu kiliziya y'i Nyamasheke kandi ari kunanga nyine harmonium yacurangaga. Ni ibintu bibabaje, mutinzeho byatinda kandi ntaho bihuriye n'iki kiganiro. Yaraziranye na Kayibanda kuko Kayibanda yigeze kurwara, Solve akamurwaza, umwe ari umuhutu undi ari umututsi, ubucuti bwabo bugakomera kubera icyo ngicyo. N'ibyo Kayibanda yari arwaye sinusite ndabizi, ariko ntabwo sinusite byo mu mazuru ntabwo biri muri iki kiganiro. Ubwo nari ntarutse gato kubera ko twari tuvuze Solve Iyamuremye, uwa mbere mu bahimbye indirimbo Rwanda rwacu Rwanda gihugu cyambyaye. Iryo tsinda rero ryari rigizwe na Solve Iyamuremye, Imana imwakire, w'i Nyamasheke Cyangugu, Padiri Gaspard Mudashimwa, nawe mvuze ko Solve yishwe n'interahamwe. Gaspard Mudashimwa yishwe n'inyenzi inkotanyi, kandi ngo zamwishe iminsi 3 yose, zimukuramwo amaso, zimuca intoki, zimugira zite. Yewe Gaspard, ariko padiri ugeze kuri uwo Mudashimwa, indirimbo za Solve njya nzibona, buriya yaririmbye n'indirimbo nyinshi za kiliziya, yari umuntu uzi kuririmba cyane. Ariko indirimbo za Mudashimwa no kuri murandasi nta muntu ujya uzibona. Ndagira ngo abadukurikiye waba afite indirimbo za Mudashimwa yazaturya Karapadi, sinzi niba wowe hari izo ujya ubona. Ntazo njya mbona, bazazidushakire. Ubwo ari wowe Gaspard n'abaduteze amatwi, mumbabarire yo ngize icyo mvuga kuri aba bantu, barakavugwa, bakwiye kuvugwa. Uyu Gaspard Mudashimwa rero rizinde icyo gihe niba yari prefe wa Byumba, niba yari yabaye prefe wa Byumba sinamenya. Yageze aragira ati ariko twageze mu Rwanda turi Byumba, ati ndumva nifuza kubona Padiri Gaspard Mudashimwa. Ati ntakiriho, yarapfuye. Rizinate se yishwe nande ko twageze ahangaha ariho? Yewe reka turekeraho, aho umugabo aguye abantu arenzaho utwatsi. Twikomereze indirimbo y'igihugu. Kayibanda yashyizeho itsinda rigizwe na Solve Iyamuremye na Gaspard Mudashimwa n'undi mupadiri Gamaliel Mbonimana yaje kuvamo, ariko icyo gihe yari akiri padiri. Nawe kandi ni umunyamateka, ibitabo bye n'inyandiko ze zaramfashije cyane, n'ubu ziracyamfasha. Gamaliel Mbonimana ariko yarazi n'umuziki nawe padiri. Yarazi n'umuziki, urumva ko yari umuhanga. Se padiri wowe uzi amateka gusa, umuziki ntabwo ujya ukandaho? Umuziki waranyihishe. Umuziki waranyihishe pe. Icyakora kuwumva yo mfite igihe ndabikunda, ariko ntabwo ndenzaho. None wakaza uwitwa Antoine Ngayaboshya bahimbaga irya Kinyoni, yari uw'ikansi i Butare, yari no mu banyuramatwi. Michel Habarurema wayoboraga abanyuramatwi, Godefroid Sentama na Maximilien Niyonzima. Abagize iri tsinda babanje gukeka ko bafata indirimbo y'abanyuramatwi yari isanzweho, n'ubu iracyariho, yitwa Ganza Rwanda urabikwiye. Abo wabyaye bagukunda bagukuye ku ngoyi mbi y'ubuhake bwa cyami n'ubukoronize bw'amahanga. Ni indirimbo nziza. Ntegura iki kiganiro nayishatse kuri murandasi ndayibura, ntangazwa no kubona idahari. Agomba kuba ari nje washatse nabi, ariko yindi ivuga ngo turate Rwanda yacu itatse inema yo ikaba ihari. N'iyi Ganza Rwanda urabikwiye igomba kuba ihari. Iri tsinda rero ryibwiye ko ryafata iyi Ganza Rwanda urabikwiye bakayivugurura ikagirwa indirimbo yubahiriza igihugu.
icyo bayishimaga ni uko ivuga ukuntu ubuhake n'ubukoronize byavuyeho, ariko bakayigaya ko itavuga repubulika n'intego zayo, ibiri imbere, ibigiye kuba, ibiteganywa. Byongeye kandi injyana yayo ritme melody ntabwo yajyanaga n'akarasisi nk'ak'abasirikari tuvuge. ariko padiri hari ikintu numvise neza, iriya ganza Rwanda urabikwiye uvuze ko ari bashaka guhimba kugira ngo barebe ko bayihinduramo indirimbo y'igihugu, ariko iriya yitwa turate Rwanda yacu itatse sinema se bihuriye aho bihuriye ni uko zombi ari iz'abanyuramatwi, kandi igituma mvuze turate Rwanda yacu itatse sinema ni uko kuri interineti yo nayibonye, ariko ganza Rwanda urabikwiye yo nkaba ntarayibonye. Ndakeka rero ko ari uko ntashakishije neza, nayo yagombye kuba iriho, naho bihuriye. ariko turate Rwanda yacu itatse sinema abonye ko iririmbwa na korali iri mu Rwanda, ntazi uko yitwa, ariko iriya ganza urabikwiye kubera ko ari indirimbo milita ntabwo bashatse kuyishyiraho kuko barayifite buriya, ariko nzayishakisha nzayibona buriya. no mu ndirimbo za kera bajya guhitamo zimwe bakareka wabonye nka turate Rwanda yacu itatse sinema rwose bayibyina abizihiwe, bayibyina no mu materaniro n'ahantu perezida ari n'ibiki byose, ariko urumva nk'iyo ganza Rwanda urabikwiye wenda igomba kuba irimo amagambo badakunda, niyo mpamvu ubona nta yihari, itagaragara. Gaspar, noneho ndumiwe mba ndoga rusimbira noneho ndumiwe pe. Amahirwe yose nuko indirimbo za Kizito zo ziri kuri murandasi umuntu ashobora kuzibona, nyamara yaririmbye Intare, yaririmbye Imbimbura kubarusha, yaririmbye yewe ariko se mu Rwanda batayishyizeho, abatari mu Rwanda ntibashobora kuyishyiraho. ariko ubwo niyo mpamvu ibiganiro biriho agatwumva wenda ntihagire uyigiraza, kuko hari bariya FPR ifashe ubutegetsi yasanze amajwi yose abitse muri radiyo, umva bimwe yarabishyiragiye bitwika, ibindi ariko irabifite, ntihazabura wenda umugiraneza uyidushyiraho padiri. Reka niyo mpamvu ibiganiro bigera kure, buriya hari umuntu wenda ugifite agakasete ka kera azagira cyangwa avuga ati indirimbo ndayifite ngiye. Arega ngo si ukubitwika bari babimaze iyo Twagiramungu akiri minisitiri w'intebe adatabara bari babigeze aharindimuka batwika impapuro zose mba nkubaka. bari bavuye mu ishyamba, ariko ibintu by'amateka ntabwo byari ntacyo bari babiziho. Bicanaga umuriro bakotsa n'ibigori y'ibitabo, kandi ujye wumva noneho iyo bavuga ngo twanyuze mu mateka mabi, ngira ngo uri umunyamateka ariko nta mateka aba mabi, amateka yose aba ari amateka, tugomba kuyavuga uko ameze ko yabaye. Iteka bavuga ngo amateka mabi rero niyo mpamvu wumva n'ubu ngo amateka bigisha mu Rwanda atari amateka y'amateka nyayo, nuko bavuga ngo hari amateka mabi atagomba kuvugwa, kandi mu mateka ntabwo ari uko bimeze. Hari padi ntabwo ari uko bimeze. Kuvuga ngo u Rwanda rwagize amateka mabi ni ukwivuma. Mu Rwanda habaye ibintu byiza, no mu mateka yabo habaye ibibi, kandi ibyiza ni byinshi kurusha ibibi. Kuvuga ngo u Rwanda rwagize amateka mabi ni ukubivuga ufite inyungu ushaka kugeraho, ariko uburoga urubyiruko, ubuvuma u Rwanda. Ikindi kintangaza mu mateka y'u Rwanda ni uko hari ibihugu byinshi, ufate nka Congo Brazzaville, ufate nka Guinée ya Sékou-Touré, Guinée Conakry, ugafata nk'Ubufaransa, hari iminsi usanga ari nk'itatu cyangwa se ari nk'icyumweru bita les 3 glorieuses, iminsi itatu idashobora kwibagirana mu mateka y'igihugu iki n'iki. No mu Rwanda turayifite iminsi nk'iyo dushobora kwita iminsi itatu y'imena, les 3 glorieuses. Tugomba kuyishaka
mu kuvuga iminsi itatu, ikintu kivuga iminsi itatu kiri mu mateka y'u Rwanda ni igitabo cya Bwana Regency, nicyo cyonyine, ariko nayo kikayivuga nabi, kivuga ngo les 3 jours qui ont fait basculer l'histoire. iminsi itatu yacuritse amateka agatana, ariko les 3 jours glorieuses tugomba kuzishaka. ariko amateka niyo twafata n'ibindi bihugu, ngewe byarantangaje tukiga mu mashuri yisumbuye twigaga amateka y'Ubufaransa, usanga bavuga revolution y'Abafaransa, ubonye ko habayemo ubwicanyi butagira uko bumeze, nako bwabaye bakuyeho n'ubwami nabo, ariko barabivuga. Burya habayemo intambara z'amadini ateye ubwoba, abaporoso barabishe kugeza igihe ngira ngo ni kuri Ari wa kane, umwami Ari wa kane niwe washyizeho ibyo bita Edit de Nantes, icyateka ryo kuvuga ati muhagarike intambara, abaporoso bari bashize, muhagarike intambara z'amadini turebe uko twabigeza. Harimo ibintu byinshi umuntu yavuga uzi ko icyo gihe bafataga abana b'abaporoso bakamukubita, bari bafite ibicumu bifite amacumu 3 hejuru bisongoye. Hari abantu mu mafoto ubona bafite umwana ngo nuko ari umuporoso bakijombyemo bakagenda bamwe, njya ndeba amashusho yabo. Mbese ndashaka kukubwira ko nyine amateka yaba bambe yaba meza aba ari amateka, ivuga ko tuvuga ko ari amateka. Noneho urubyiruko rukamenya icyo rugomba kwirinda kugira ngo igihugu barimo kibe cyiza, kugira ngo nibyo bagombye kureba. Nibyo bagombye kureba. Naho revolution y'Abafaransa barice bageraho basinda amaraso, si abaporo gusa abaporo babishe mbere ya revolution, ariko muri revolution bishe abihaye Imana b'Abakatolika, barabicarira ahoga pe, barabica. Yewe byagezeho Cardinal Ravijoli, ndamuzi kuko ari we wohereje abaperi blanc muri kariya karere k'iwacu. hari aho agera akavuga ati, ndabivuga mu gifaransa, la révolution française s'est imposée pendant 200 ans par la violence. Nous ne pouvons pas la faire reculer. Niba hari akadirishya kasigaye twanyuramo tukabona ubwigenge tukisanzura nka Kiliziya Gatolika, tugumane ako kadirishya, ariko la révolution française s'est imposée par la violence. Ibyo ntabwo biri mu byatuzinduye, reka dukomeze. Hanyuma rero dukomeze tureba ko biriya birori byo kuwa mbere Nyakanga 1962 habuze gato ngo biba amaraso mu Rwanda hose ni Kigali. Imana yakinze ukuboko. Kuri uwo munsi nyine, tariki ya mbere z'ukwa karindwi 1962, inyenzi zari zateganije gutera u Rwanda kugira ngo ibyishimo byari mu gihugu bihinduke amarira. Igitero cy'uwo munsi cyari kiyobowe n'ab'inkwakuzi mu nyenzi, ni ukuvuga Rukeba uyu nguyu ntabwo yasazaga. Nzamwita Jovitse, Sebyeya na Ndakebuka. Uyu Rukeba hari ibitero yajyagamo ari kumwe na wa muhungu we Yohani Kayitare. Cyarimo abantu bari barigeze kuba mu gisirikari cya Kongo. Umugambi wazo wari uwo kwica abategetsi bo mu ngeri zose, gusenya ibikorwa by'amajyambere, gukora ku buryo umunsi w'ubwigenge uhinduka umunsi w'imiborogo, amarira n'amaraso. Igitero cyari kigabanijemo ibice bibiri. Icya mbere cyagombaga gutera giturutse i Cyangugu no ku Kibuye. Rukeba cyangwa Rukeba wari ukiyoboye yagize ubwoba ntiyabikora. Ikindi cyagombaga gutumburiza mu mashyamba ya Gisenyi na Ruhengeri, kikamanuka igatumba, kigakomereza Igitarama kigana i Kigali umurwa mukuru.
itumanaho ryagenze nabi bituma iki gice cya kabiri kitabasha gutera ku itariki ya mbere Nyakanga 1962, ariko kiza gutera mu ijoro ryo kuwa gatatu rishyira uwa 4 Nyakanga 1962, u Rwanda rumaze iminsi 2 rwigenga. Cyari kigizwe n'abarwanyi bakabakaba 100. Ingabo z'u Rwanda zishemo 7, 33 bafatwa mpiri, 55 bakwira imishwaro batinya kugwa mu bicu ambush, imitego by'ingabo z'u Rwanda. Ibitero by'inyenzi byarakomeje na nyuma y'ubwigenge kugera mu 1967. Ibitero byo kuva muri uku kwezi kwa 7 1962 kugeza muri 1967 ntabwo nateganije kubivuga muri iki kiganiro kuko byaba birebire ndetse bishobora no kurambirana pe, ariko byarakomeje. Icyo ngira ngo ndangirizeho ni igitero cy'inyenzi mu 1963. Icyakora nubwo ntabivuga ibyo bitero nyine, ariko nzi ibitabo najya kubisangamo, ababyifuza nabibarangira, kandi abaza ahandi twabisanga nabo babibwira abandi. Ndagira ngo nibande ku gitero cyo ku itariki ya 21 Ukuboza 1963, kuko aricyo cyari gikomeye kurusha ibindi byose. Igihe cyose u Rwanda n'u Burundi byari bifitanye ubumwe mu by'ubukungu na za douane, u Burundi bwagiye buburizamo ibitero byinshi inyenzi zifuzaga kugaba ku Rwanda ziturutse ku butaka bw'u Burundi. Ayo masezerano nta nubwo yamaze imyaka 2, kuko muri 1963 u Rwanda rwaje gusanga ruhombera muri ubwo bufatanye, maze rusesa ayo masezerano. Byababaje abategetsi b'u Burundi, babyungukiragamo cyane. Mu Kuboza 1963 bamenye ko inyenzi ziri gutegura ikindi gitero, ntibagira icyo bakora ngo bagikumire, ahubwo barakireka kiragabwa. Icyo gitero ariko gifite andi mateka maremare. Umwami Ndahindurwa yari yarigeze koherereza Rukeba, umutoza mukuru w'inyenzi, 23,000 by'amadolari y'Amerika. Yari amafaranga menshi icyo gihe, kugira ngo atere u Rwanda. Rukeba yayakoresheje ibindi ibinyuranye n'icyo yaragenewe. Abanyarwanda b'ubu bavanga ikinyarwanda n'izindi ndimi bavuga ngo yakomye poshe. Rukeba yakoresheje ibindi, bitera umwuka mubi, bitera ubwumvikane buke hagati ya Ndahindurwa na Rukeba. Rukeba abonye u Rwanda n'u Burundi birebana nabi, aribwira ati reka nohereza ba basore banjye bikoze mu Rwanda, nibashaka bahereye ko bagaruka, ariko nzabashe kuvuga ko ya madolari nayakoresheje ntegura kandi ngaba iki gitero. Igitangaza nuko icyo gitero cyafashe intera ndende cyane, kikagira n'ingaruka mbi cyane zitazasibangana mu mateka y'u Rwanda.
izo ngaruka ngiye kuzivugaho nkeya ariko hari izindi ntavuga. Izo ntavuga ziri mu gitabo kitigeze gitangazwa n'inzu itangaza ibitabo Maison d'édition nk'ayo mazu mufite bwana Gaspari, cyitwa brève réponse à des grossières calomnies lancées contre l'Église catholique au Rwanda, ariko lancées aussi contre leta ya Kayibanda. Ntabwo tubiganiraho none, izo ngaruka ntabwo tuziganiraho, ariko nyuma y'iki gitero ni igitabo anonyme se padi, ni brochure, ni inyandiko zashyizwe hamwe zibyara igitabo, ariko ntabwo cyatangajwe muri maison d'édition, ntabwo ari anonyme. Abantu babishyize hamwe bariho ariko umuntu yagitangaza ni ukuzareba, kuko nabyo ni amateka. Inzu yacu iriya maison d'édition Scribe tujya dutangaza ibintu nk'ibyo, ni ukuzareba niba twagishyira hanze abantu bakakimenya. Ibintu byakorwa ni byinshi cyane, si ndambuye kuba nagira icyo nkora, ariko ubwo ndagira ngo mbwire abaduteze amatwi ko rwose si wowe gusa, ntabwo ari njye gusa, yewe njyewe nta n'icyo nkora gihambaye wo kagira Imana we, ariko hari abantu bake bakora ibintu byinshi hafi byose, kandi abandi bagakomeza kubasaba byose. Ibyo mbivugiye ko ibyo uvuze kuri icyo gitabo birashoboka, ariko hari n'abandi bazi byinshi, hari n'abandi bafite ibitabo. Hari uherutse kumbwira ngo nzajye gufata archive afite. Archive ni ubushyinguro bw'ibitabo, kuko ngo ariho arasukura inzu ye kandi ngo ariho arasaza. Ati ntutabifata nzabijugunya, simuvuze nzamuvumba, kandi yambwiye ko ari ibintu byiza cyane, inyandiko z'umwimerere. Nyuma y'iki gitero hari ababitwika bakabijugunya koko. Hari abitwira bakabijugunya. Ubwo bizaba bingeraho, biri mu gihugu kiri kure cyane y'iki gihugu ndimo, ariko bizangeraho. Akazi ko muri archive nako ni akazi keza. Icyo mbivugiye rero ni uko nyuma y'iki gitero cyo muri 1963 inyenzi zadukanye ubundi buryo bwo gukora, kujya mu itangazamakuru, kuri za radiyo zo mu Bufaransa, kuri za radiyo zo ku isi yose. Noneho ibibi bakora bakavuga ngo ni leta ya Kayibanda iri kubikora. Icyo ni ikintu gishya cyatangiye nyuma y'iki gitero. Icyo kintu, ubu iyo mikorere mibi irimo ibinyoma kandi kubeshya ntacyo bibabwiye, bipfa kubageza ku cyo bashaka. Ibi nabibonye muri 1994, ku itariki ya 5 z'ukwa gatandatu 1994, bariya bepiskopi n'abariya bapadiri n'uriya mwana n'abandi bantu nka babiri batajya bavugwa babarayiki, nibura umwe bamaze kwicwa. Njyewe muri Autriche hari abazungu bampamagaye ngo Musenyeri Gahamanyi, umwepiskopi wa Butare, interahamwe zamwishe. Ntabwo ari we wari wishwe, hishwe bariya. Harokoka Musenyeri Misago wari umaze akanya ahavuye, kubera ko bariya bepiskopi bariho mu rugendo bajya i Roma, na Misago yari kumwe nabo. Noneho abazungu bakambaza ngo Musenyeri Gahamanyi interahamwe zamwishe, zimuca ibirenge n'ibiganza, ngo noneho zimushyira ku kiguri cy'intozi ngo ziramurya ari muzima. Nkababwira nti si uko bimeze, dore abantu bapfuye mu Rwanda, haba ari Gakurazo haba n'ahandi, Musenyeri Gahamanyi ariho. Reka da,
nta no bavuga ngo Musenyeri Gahamanyi wa Butare, bavuga ngo Musenyeri Gahamanyi w'u Rwanda, kuko abazungu iyo bazi umuntu n'uwo baba bazi. Uwajyaga kubabwira rero ngo Musenyeri Gahamanyi niwe wapfuye, yari afite inyungu zo kubabeshya kuri ubwo buryo. Ahubwo inkotanyi zari zifite umugambi wo kwica na Musenyeri Gahamanyi. Umuntu inkotanyi zifite umugambi wo kwica, abandi bakajya kubwira abazungu ngo interahamwe zamwishe. Ibi bintu byatangiye cyangwa se byakajije umurego nyuma y'iki gitero cyo muri 1963. Ni imikorere yemwe. Ariko se padiri uri ujya kure, Jean Rutaremara ntiyavuze ati twari dufite abantu twashyize mu ntera hamwe nibo barikorozaga, ariko n'ubu ngubu iyo urebye usanga ukuntu bavuga umuntu wese bishe bati ni intera hamwe, cyangwa bakavuga bati urabona hashize imyaka hafi 20 bati twabonye hano ibinombe batabyemo abantu, kandi nabo baba bamaze kubishe mu myaka ishize. Ariko oya ibyo bita nibyo bita gutekinika. Sinzi wavuye mu Rwanda byaratangiye ibintu byo gutekinika, urabizi bazi gutekinika cyane, kandi noneho bagahita babivuga bati nuko byagenze. Baba baguriye n'abanyamakuru rimwe na rimwe, ku buryo abanyamakuru nabo ni igitangaza, ushobora kumugurira agahita atangaza. Bisaba amafaranga menshi yo bita lobbying, ariko barabikora, nta kindi bakora. N'ibyo ngibyo nuko babigenza. Hanyuma rero nawe warabibonye n'abandi bantu benshi barabibonye, kugira ngo umuzungu uzamukuremo icyo yumvise mbere akacyishyiramo, nubwo wazana iki ntibishoboka. Hakaba rero abazungu bakunda abahutu, hakaba n'abandi bakunda abatutsi. Ubwo akaba azi ko abo yanga ari bo bakoze ibibi byose, kugira ngo uzabimukuremo, kuko bayibwira ko n'abazungu baba bazi ubwenge. Reka da, ubu se ibintu biri kuvugwa uburyo muri 1998 kugeza n'ubu byabaye mu Rwanda, ibitabo bibivuga ni byinshi cyane, ibimenyetso birahari bidashidikanywa, n'umuryango w'abibumbye urabizi. Ariko sinzi igituma bitabava mu mutwe. Hanyuma rero hakaba ikintu bita mu Gifaransa orgueil personnel, ukwiyemera, gushimishwa n'uko ibintu byagenze uko ushaka. Ibintu byagenze uko nshaka, nari nshyigikiye abangaba, nibo batsinze, nibo bungutse, nibo bagize bate, nibo nikundira, ubwo ari bo byahiriye, reka bigumye gutyo. Icyo kintu cya orgueil personnel, yewe ibyo rero bikabaho muri babandi bitwa inzobere, expert, ngo ni inzobere mu byerekeranye n'u Rwanda. Ugasanga umuntu w'umuzungu azi iby'u Rwanda kurusha umunyarwanda. Umuzungu ashobora kujya ati inkotanyi reka tubyihorere. Ariko burya narabibonye padiri, narabibonye iyo umuntu amaze iminsi inaha muri aya mahanga akareba abashakashatsi hano, umuntu w'umushakashatsi akaba afite akavuga ati ndashakashaka, akandika inyandiko akashyira mu kinyamakuru. Wari uzi ko umuntu hano twigeze kurega umunyamakuru wajyaga tubeshyera, noneho tujya mu bucamanza, hari icyo gihe nari mpari. Noneho ikinyamakuru cyitwaga Mustika, ngira ngo hari cyari cy'ababiri, ariko noneho kiravuga kiti twebwe iyi nkuru muraturega ntabwo ari twe twayanditse, umuntu wayanditse n'uyu nguyu. Noneho uwo munyamakuru uzi ko bari bamuhaye 3500 by'amabirigi. Donc ibyo bita ngo ni umunyamakuru freelance cyangwa pigiste, umuntu nyine uvuga ati reka ndebe ko naramuka, ariko iyo nkuru akaza akayikubitaho 3500 by'amabirigi ya kera. Ni kuko euro imwe na amabirigi 40, ngaho urumva nangaho ngubu urumva n'amayero ni make cyane, nta nubwo urumva nyine ko ari abantu baba bari abakene. Noneho reba nka guverinoma y'u Rwanda ivuze iti handika iki kintu turaguha
igihumbi cy'amayero cyangwa igihumbi cy'amadolari, aho umuntu aba akadenuye. Harimo ibintu by'amafaranga menshi, abanyamakuru benshi ntabwo bakize, abari abakene umuhaye amafaranga. Hari abanyamakuru koko beza, ariko hari n'abandi nyine avuga ati reka ndebe ko naramuka, ukandika ibintu uzi ko ari ibinyoma rwose uzi ko bizagira ingaruka ku bantu, ku miryango yabo, bakafungwa bakaba banapfa. ibyo avuga ati ndaramuka, ibyo ngibyo umuhutu bamufunga, umututsi bamufunga, ibyo ntabwo ari ikibazo cyanjye. ni ingagi zasubiranyemo. Hanyuma se kuki twebwe batazanga ayo mafaranga bayaduhe kandi tuvuge ukuri? Ariko ukuri ntabwo la vérité ne paye pas. Donc ukuri nta mafaranga kugira burya ni. Dore uko byagenze. Inyenzi zaturutse mu Burundi zambukira mu Bugesera, zihingukira ahantu hitwa Inemba. Ubundi nari nsanzwe nzi Nemba ya Ruhengeri, sinari nzi ko habaho Nemba ya Bugesera. Iyi Nemba nayumvise ubwa mbere bamwe bambwira ngo niho Ndahindurwa yahingukiye agarutse mu Rwanda hasigaye iminsi mike ngo kamara mpakibi. Ibyo byo ntabwo ari byo, ntabwo yanyuze Burundi Nemba, nibwo numvise iyi Nemba. Izi nyenzi nazo rero zavuye i Burundi zinyura aho hitwa Inemba, hari ikigo cy'ubuhinzi. Aho ngaho ku kigo cy'ubuhinzi ntabwo zahatangiriye imirwano kugira ngo zidakanga Rutenderi, kuko ikigo cy'igako cya gisirikari cyari hafi aho, ahubwo zahasahuye imodoka, ibikoresho n'amafunguro n'ibindi zashoboraga kuhabona. Ubwo zavuye Inemba zikomeza zijya kuri cya kigo cya gisirikari cy'igako. Ubwo rero rurambikanye, zihasuka urufaya rw'amasasu, zihakura amamodoka, intwaro n'ibindi byinshi. Abasirikari bari bahari, bagomba kuba batari na benshi, baratunguwe. Bamwe ngo bageze i Kigali hashize iminsi 3. Icyakora intwaro bari bafite barazijyanye, izo bashobora gutwara barazijyanye kugira ngo batazisigira umwanzi. Ubwo rero rurambikanye ku kigo cya gisirikari cy'igako. Inyenzi ziratsinda, zirakataza zigera i Nyamata, ahari abatutsi benshi bari baravanywe mu byabo n'ibihe bikomeye u Rwanda rwari rwaranyuzemo kuva muri 59. Aha rero zahataye igihe i Nyamata, zahataye igihe cyinshi cyane, zishima zikora umunsi mukuru, kuko zibwiraga ko zatsinze byarangiye pe. Zahavuye zigana i Kigali, ariko aho zinyuze hose zigasahura, zikica abantu urubozo. Uko urubozo ni ukutabicisha amasasu, bakabicisha ibyuma cyangwa se ubuhiri cyangwa se agafuni mu mutwe, bagaforomoza ababyeyi. Ariko izo nyenzi zikica n'abatutsi bamwe na bamwe. Kubyumva ntabwo byoroshye. Zigeze ku kiraro cya Kanzenze, zisakirana n'ingabo z'u Rwanda rwigenga. Aho habereye imirwano ikomeye, mugani wa ya ndirimbo. Ingabo z'u Rwanda zari zabonye igihe cyo gutegera inyenzi aho ngaho, zarasaga ziturutse mu majyepfo y'ikiraro cya Kanzenze, zikongera zikarasa ziturutse haruguru no munsi y'umuhanda. Bari babonye igihe cyo gutega,
bagomba kuba bararetse n'inyenzi zikinjira, noneho zamara kwinjira zirenze ikiraro bagatangira bakazirasa kuri ubwo buryo. Inyenzi zaratsinzwe, zaratunguwe, ziratangira zikwira imishwaro kuva kuri icyo kiraro, ugasubira i Nyamata, ugasubira i Gako, ugasubira i Nemba, ukongera ukagera ku mupaka w'u Burundi. Ingabo z'u Rwanda zarazishoreye. Kubera ko icyo gitero cyagarukiye ku birometero 20 gusa ku muhanda ugana i Kigali, Abanyarwanda bose bahiye ubwoba. Muri perefegitura zimwe na zimwe batangira kwishakamo ibyitso, hafatwa abantu benshi bari mu ishyaka rya UNAR, Abahutu n'Abatutsi bavanze. Benshi mu bafashwe barishwe. Ibyo byabaye ahanini muri perefegitura za Cyangugu, Gisenyi na Kibungo, ariko aho byakabije ni muri perefegitura ya Gikongoro. Mu gihe rwariho rugigana i Kanzenze n'ahandi mu Bugesera, uwo munsi nyine inyenzi zitera, abakuru b'amashyaka atavuga rumwe na leta y'u Rwanda bari bateraniye mu kintu gisa n'inama i Kigali, kubera ko bari kumwe, uretse ko bamwe bari bafite n'amazu. Icyo gihe basaga nk'aho bategereje ko inyenzi zigera i Kigali. Ku ruhande rwa UNAR hari Rutsinda Intwarane wayitegekaga, Rwagasana umunyabanga mukuru waryo akaba n'umudepite, Afurika wari minisitiri w'ubuhinzi twamubonye mu kanya, na Burabyo wari mu biro by'ubuyobozi bw'iryo shyaka. Ku ruhande rwa Raderi hari Bwanakweli waritegekaga, Ndazaro wari umwungirije, na Karinda wakoraga muri minisiteri y'imari. Aba bose ni bamwe bari barahawe imyanya kubera ya nama twavugaga yari yarayobowe n'umuryango w'abibumbye. Baguwe gitumo n'abakozi bo mu nzego zishinzwe iperereza n'umutekano zijya kubafungira mu Ruhengeri. Ariko abo bakozi barobye n'abandi bantu bose hamwe ngo bagera kuri 15. Bamwe bavuga ko barasiwe mu Ruhengeri nta n'urubanza ruhabaye, abandi bakavuga ko barasiwe mu nzira bakagera mu Ruhengeri bapfuye. Ikizwi cyo ni uko atari Perezida Gregoire Kayibanda wategetse ko bicwa. Benshi bakeka ko bishwe na ba bakozi b'Ababiligi bo mu nzego z'umutekano bari babafashe, abandi bagahamya ko bishwe n'Ababiligi batozaga ingabo z'u Rwanda n'inzego z'iperereza. Impamvu ikaba ari uko abo barwanashyaka bari barigeze gutuka Ububiligi n'Ababiligi bakabihanagurizaho. Ibi bishobora kuba bifite ishingiro kuko Perezida Gregoire Kayibanda yahereye ko ahambiriza abo Babiligi bava mu Rwanda igitaraganya. Naho imfungwa z'intambara zari zafatiwe mu Bugesera zaburanishijwe n'urukiko rwa gisirikari zikatirwa urwo gupfa, Perezida Kayibanda azigirira imbabazi. Ibi bintu nabigarutseho kenshi mu nyandiko zanjye zinyuranye, mperutse kubigarukaho kubera ko nari mbabajwe n'icyo raporo ishinzwe kurwanya jenoside mu Rwanda yabivugagaho mu gitabo cy'impapuro 500 zirenga. Iyo komisiyo iyoborwa na Yohani Damascene Bizimana yanditse ku cyahoze ari perefegitura ya Cyangugu. Icyo gitabo reka nshihorere, sinavuga ngo ibyo kimvugaho njyewe ndi umuntu umwe gusa ntacyo bitwaye. Icyo kivuga ku Banyacyangugu bose, icyo kivuga ku Bahutu, hanyuma icyo kivuga kuri iki gitero cyo muri 63 ni ibintu by'ibihimbano urabisoma ukumva urasesemwe. Kandi niyo mateka bateganya kuzigisha mu Rwanda, uretse ko
umuntu wabyigisha sinzi ukuntu yaba ameze, n'uwabyiga sinzi ukuntu yaba ameze, kuko usoma urupapuro rwa mbere ugahera kubona ko ari ibihimbano. Ariko rero bafashe urubyiruko bakarwoza ubwonko rushobora kubyemera. Iki gitero nakigarutseho rero mu Gifaransa, nibwo mperuka kugigarukaho mu rurimi rw'Igifaransa mu ibaruwa nandikiye Bwana Yohani Damascene, rwose mvuga ibibi mbona muri iyo raporo. Nibwo bwa nyuma mperuka kuvuga kuri iki gitero. Ni ibintu yewe reka nshesheke, ufata amateka bakayihindura pe, bakayahindagura. Reka twikomereze na wundi twajya kuri. Mu kwandika amateka y'ibitero by'inyenzi, Padiri Alexis Kagame arangiza agira ati, mbere y'umwaka wa 1963 nta gitero cy'inyenzi cyari cyaragize ingaruka nk'izo mu 1963 nyine. Na nyuma yaho nta kindi gitero cyongeye kugira ingaruka nk'izo. Padiri Alexis Kagame yaje kwitaba Imana ku itariki ya mbere Ukuboza 1981, afite imyaka 69 gusa. Iyo ategereza gato ngo yirebere uko ingaruka z'igitero cy'inyenzi Inkotanyi icyo ku itariki ya mbere z'ukwa 10 1990 zaruse mu bwinshi no mu bubi iz'igitero cy'inyenzi cyo muri 1963. Nkarangiza ngira nti, ese ubu koko u Rwanda ruzarinda ruhimbaza n'imyaka 100 y'ubwigenge rutaragira amahoro nyayo kandi arambye, rutaragira amateka abanyarwanda bose bumvikanyeho, amateka atagoretse? Bwana Gaspard Musabyimana, namwe mwese mwateze amatwi ibi biganiro, abagize icyo bongeraho, abakoze ubugororangingo, mwese sinabona uburyo mbashimira. Ibiganiro bibaye bihagarariye ahangaha. Uko guhagarara kuzamara amezi sindamenya arangaye. Muri icyo gihe Bwana Gaspard nanjye tuzaba tureba uko ibi biganiro byatambutse kuri radiyo Inkingi byabumbirwa hamwe mu gitabo cyanditse. Byashoboka bikajya no mu gitabo bita mu Gifaransa audio. Ni ukuvuga kubikurikiranya kuva ku cya mbere kugera ku cya nyuma ibiganiro, ariko ari ijwi ryumvikana, atari ugusoma. Gutegura iki gitabo cyanditse ni akazi katoroshye, kuko hari ibiganiro bimwe bitari byanditse. Icyari cyanditse kikaba ari ingingo z'ingenzi. Ubu rero ngomba gufata ibyo biganiro nkabitega amatwi, nkabyandukura kuri mudasobwa. Hari umuntu witeguye kuba yafata ibiganiro bimwe akabyandika, hanyuma akazaha Gaspard nanjye iyo nyandiko yabyo, ntacyo yongeyeho, ntacyo akuyemo. Icyo nicyo nasaba abaduteze amatwi, ababikunze. Hanyuma rero igitabo nikimara kuboneka, ndizera ko kizaboneka, ni byiza ko habona abantu bakigura, kitaguzwe. Kuba cyarabonetse ntacyo byaba bimaze. Kandi rero murabizi mwese, gutangaza igitabo bisaba ko umuntu atanga amafaranga,
nta nzu icapa ibitabo ishobora kukigucapira utayihaye amafaranga, niko kazi kabo, birumvikana. Ubwo rero no muri ibyo ngibyo mwatugoboka. Sindemeza neza icyo tuzaganiraho nidusubukura ibiganiro byacu. Ndacyabitekerezaho, na Gaspari sinshidikanya ko abitekerezaho. Namwe mwese muteze amatwi radiyo Inkingi mwatwungura inama kuri iyo ngingo. Muzagire Noheli nziza n'umwaka mushya muhire w'ibihumbi 2021. Imana ikomeze ibahundagazeho umugisha utagabanije. Ubu rero reka mpe Gaspari ijambo ku iradiyo ye, hanyuma amahoro rero kuri mwese. Urakoze Padiri, ntabwo nabona uko ngushimira. Ndagira ngo nsabe n'abakurikira radiyo Inkingi, ni benshi kuko nagiye mbona uko bagiye banyandikira n'abambaje telefone yawe bari benshi, ni ukuvuga ko ibiganiro babikurikiye ku bwinshi. Ndagira ngo rero ngushimire, nsabe nabo badukurikiye bose kugushimira. Ku bwanjye nagushimira ubuhanga ufite mu mateka, kandi nabo badukurikiye barabitugaragarije. Nkongera nkagushimira igihe wafashe kugira ngo ukusanye biriya bintu, ariya mateka, kuko ntabwo ari ibintu byoroshye. Njya nandika ibitabo, narabyanditse n'ubu ndacyabyandika. Nzi kugira ngo umuntu akusanye inyandiko uvuga uti reka ndebe ikintu aho kiri ntibeshya, njye kureba muri kiriya gitabo, bisaba kugenda ukajya aho ibitabo biri, bisaba kwandikira abantu, bisaba akazi katabaho, kandi ugafatanyije n'abakristo ugomba kuyobora. Padiri, ndumva rero byaragutwaye igihe, ariko bifite akamaro ku Banyarwanda. Ikindi rero ndagira ngo nshime ubuhanga ufite, kuko umuntu ashobora kuba umunyamateka ariko ntagire ubuhanga bwo kuvuga ibyo yabonye. Wowe rero ngira ngo byombi urabishoboye, kandi n'abadukurikiye ngira ngo ntabwo batubeshyuza. Hanyuma harimo n'ubutabogama, kuko iteka uravuga guti ndibuka rwose uvuga nk'ikintu cya Monseigneur kandi ndavuga nti Padiri ibyo bintu byabaye hatireka atuzareba amabwiriza ya classe aranditse arahari. Ni ukuvuga rero ko ibintu uvuga nta wabikemanga n'umwimerere. Ibyo bintu rero niyo mpamvu wamugani abantu benshi nabo barabyifuje ko byakusanywa ahantu hamwe, haba mu gitabo, ngira ngo cyo tuzagishobora, ntabwo kizatunanira. Hanyuma na audio nayo tuzareba uko bikora, bizakunda. Padiri rero reka ngushimire rwose. Nunyarukira mu Bubiligi nzaguha kimwe nk'uko tuvuga, kuko niko tuvuga. Komera rero. Komera.